yongeye kugusuhuza nshuti muvande imwe dukomeje kwiga igitabo cyitwa inama ku mirire n'ibyo kurya tugeze kuri paje ya mirongo itatu na gatanu turacyari ku cyigisho cya mbere kitubwira ngo impamvu dukeneye ivugurura tugiye kurebera hamwe ingingo zigera kuri ebyiri iya mbere iravuga ngo abantu bose barasuzumwa muri abo bose ngendimo nawe urimo ingingo ya kabiri yavuga ngo ivugurura nyakuri ni ivugurura rihera mu mutima ube maso mu gihe ngiye kuba nsoma kugira ngo uze kumva icy'imana ivugira muri iri jambo ryayo abantu bose barasuzumwa ni ikintu cy'agaciro gakomeye ko buri wese muri twe akora uruhare rwe kandi tukamenya neza ibyo dukwiriye kurya n'ibyo dukwiriye kunywa ndetse n'ukuntu tugomba kurinda ubuzima bwacu ubu abantu bose barasuzumwa kugira ngo bigaragare niba bemera amahame agenga ivugurura mu by'ubuzima cyangwa se niba bahitamo gukurikiza imibereho yo kubaho uko imibiri yabo ibishaka ntihakagira uwibwira ko ashobora kwikorera uko yishakiye ku byerekeranye n'imirire ahubwo reka bicaranye nawe ku meza babone ko ufite amabwiriza agenga imirire yawe nk'uko agomba no kukugenga no mu bindi byose kugira ngo icyubahiro cy'imana kigaragarire bose ntushobora kwikorera uko wishakiye kuko ugomba gutegura imico yo mu buzima buhoraho bw'ahazaza buri muntu wese afite inshingano zikomeye ni mureke dusobanukirwe n'izo nshingano kandi tuzisohoze uko ubikwiriye mu izina rya yesu ndabwira buri wese uhura n'ikigeragezo cy'umururumba w'inda nini nti ntukemerere gutsindwa n'ikigeragezo ahubwo wihatire gukoresha indyo yuzuye ushobora kwimenyereza ubwawe kunyurwa n'iyindi ndyo ifitiye akamaro umubiri imana ifasha abafite ubushake bwo kwifasha ariko igihe abantu badashaka kwigomwa ngo bakurikize inama n'ubushake bw'imana ni buryo ki yakorana na bo nimureke dusohoze inshingano yacu twubahe imana kandi duhinda umushyitsi kugira ngo tutagwa mu makosa yo gufata nabi imibiri yacu kuko imana yadutegetse kuyifata neza ngo ibe mitaraga ku buryo bwose bushoboka ingingo ya kabiri iratubwira ngo ivugurura nyakuri ni ivugurura rihera mu mutima ni kuri paragarafi ya mirongo itatu n'icyenda kuri paje mirongo itatu na gatandatu mu gihe ku ntamakumiriye n'ibyo kurya abakorera imana ntibakwiriye gushaka gushimwa n'abisi no guhaza irari ryabo abaganga bo mu bigo byacu bagomba kurangwa n'imibereho ishingiye ku mahame y'ubugorozi mu by'ubuzima nta na rimwe abantu bazaba abarangwa no kwirinda nyakuri igihe cyose ubuntu bwa kirisito budakorera mu mitima yabo iby'isi igusezeranira byose ntibishobora kuguhindura cyangwa ngo bihindure umugore wawe maze ngo mube abagorozi mu by'ubuzima nakwigomwa mu mirire uko ari ko kose kwabasha kugukiza uburwayi bw'irari ni umururumba mwene data nawe mushiki wanjye ntuzashobora kugera ku kwirinda muri byose keretse gusa umutima wawe uhinduwe n'ubuntu bw'imana amen mbese turumva iryo zingiro turumva icyo dusabwa ha ibihe ntibishobora kuzana ivugurura ubu kirisito busaba ivugurura ryo mu mutima amen umurimo kirisito akorera mu mutima uzagaragarira mu mutima wahindutse amen umugambi w'ivugurura ritangiriye inyuma kugira ngo rikomereze imbere ntacyo wigeze ugeraho kandi ntacyo uzigera ugeraho umugambi igufitiye ni ugutangirira ku cyicaro cy'aho ingorane zose zishingiye mu mutima hanyuma ibiri mu mutima bigakwiza amahame yo gukiranuka ahandi ivugurura nyakuri rizagaragara inyuma kimwe n'imbere amen abaragwa abarangwa no kugira imibereho yisumbuyeho ibegereza umugambi w'imana bakurikije umutima yabahaye binyuze mu ijambo ryayo n'ubuhamya bwa mwuka wera ntibazigera bahindura imigenzereze yabo ngo bashimishe inshuti zabo imiryango yabo n'aho yabo umwe cyangwa babiri cyangwa benshi babaho imibereho inyuranye n'umugambi wuje ubwenge w'imana niba amahame yo kubaho kwacu agenda ajya mbere tugakomeza kubahiriza amabwiriza adakuka mu by'imirire niba nk'abakirisito turangwa no kwiga kwishimira no kunyurwa n'umugambi w'imana twazashobora kugira imbaraga ihindura abandi igendana n'ubushake bw'imana ikibazo ni iki ngo mbese dufite ubushake bwo kuba abagorozi nyakuri mu by'ubuzima nsoje ngira ngo nawe icyo kibazo ukibaze mbese dufite ufite mfite ubushake bwo kuba umugorozi nyakuri mu by'ubuzima mugire umunsi mwiza